Iki ni ikiganiro cya karindwi kigaruka ku migani migufi y'Ikinyarwanda n'ibisobanuro byayo. Umugani duhereyeho ni uyu: ibihembe by'intama ntawe umenya aho bikura byerekeza. Ibihembe by'intama ntawe umenya aho bikura byerekeza. Uyu ni umugani usobanura ko nta muntu wamenya ahazaza h'uruhinja. Ntabwo wamenya ahazaza h'uruhinja. Umugani wa kabiri: ibitsindagiwe n'umunwa ntibyuzuza ikigega. Uyu mugani usobanura ko amagambo yonyine ntacyo ageraho. Kuvuga byonyine nta gaciro bifite. Guherekeza utagushaka ni ugutera inzira agahinda. Ni umugani wumvikanisha ko kwita ku muntu utaguha agaciro bibabaza cyane. Kwita ku muntu utaguha agaciro birababaza cyane. Guha umukungu ni ukugura inzira. Umugani usobanura ko iyo ugiriye neza umunyamaboko uba witeganyirije ahazaza. Gesa ubwiyo ubwino ntiburera. Ubwo bavuga ni uburo. Ubwo niba ubwiye umuntu ngo gesa ubwiyo ureke kuza kugesa ubwino, ni umugani wumvikanisha ko agomba kureba iby'iwabo kuko iby'iwanyu bitamureba. Mbese uyu mugani uravuga ngo reba iby'iwanyu, ibya hano ntibikureba. Cira mu gacuma haryoha ururaye. Ururaye bavuga ni urwagwa. Niba ubwiye umuntu ngo arusome asa n'ucira mu gacuma, mbese ntarunywe vuba, arurekeremo rurare nibwo ruraba ruryoshye. Mu yandi magambo rero ni ukumvikanisha ko umuntu agomba kureka kuvuga akabika ibanga. Iyo ubwiye umuntu ngo cira mu gacuma haryoha ururaye, umubwiye uti rekeraho kuvuga, ibisigaye ni ibanga. Bazirunge zange z'ibisogo. Kuvuga ngo bagerageze kugira ibintu neza, kubigira byiza, ariko bibi by'ubusa bikomeze bibe bibi. Bavuga ibigoramye imihoro ikarakara. Kuvuga ngo iyo bagaragaje amakosa akenshi nyirayo niwe urakara mbere y'abandi bose. Bakunda inkwi bakanga umushenyi. Kuvuga ko abantu bakunda ibyiza ariko bakanga ababiharaniye. Uyu mushenyi tuvuga ni uwatahije inkwi, twita gusenya. Ushobora gukunda inkwi rero ariko uwazizanye ntumukunde. Abantu rero bakunda ibyiza ntibite ku babiharaniye. Babona ishi itamba bagata urwo bambaye. Umugani wo usobanura ko abantu babona ibyadutse vuba bakibagirwa ibyabafashije kuva kera. Iyo umuntu abonye isha itamba agata urwo yambaye, ni ukuvuga ko hari ibintu by'inzaduka abonye bikamukura mu bye
agatesha agaciro ibyo yahoranye kuva kera kandi byamugiriye akamaro. Ngayo nguko rero, tuzongera ubutaha mu kindi kiganiro gikurikira. Ndabashimiye.